Itwara imitumba nyongawe, itukiri imitumba nyongawe, itwo tubanye utwondo nyongawe. Mu misizi, mu misizi, mama sewe iya musumba Hariho abadutwara indirimbo zacu, ariko ubundi twumva ari byiza kuko afite icyo yasize, afite umuco yasize, natwe tukawugenderaho, ndetse n'abandi babishaka. Ariko babishaka nabo bagomba kubanza kubidusaba, bakabitunyuzaho kugira ngo natwe tubahe uruhushya rw'uburenganzira bwo kugira ngo natwe mbese turashaka no kurya. Ubishatse nawe akabidusaba, niko tubishaka. Ubwo kubigeraho nabo akabidusaba, tukagira icyo tubivuganaho. Uciye hati ni mwene Rujindiri, ariko dore uko ameze, dore uko abayeho, wakwereka iwe, wakwereka uko asa, ariko atari igisebo cyo kuvuga ngo ni mwene Rujindiri gusa by'umurato gusa, ntabwo ari byiza rero. Ariko icyo tubasaba, turagira ngo natwe bagire icyo batugezaho. Cyokora icyo tuvuga, umusaza yampaye inka irahari, ntirabyara, ni ntoya, ariko ibyo ndabishima. Bidutera agahinda kugira ngo wumve Kanjogera, imitoma ya Rujindiri yagiye muri Kanjogera burundu burundu. Biteye agahinda. Ntabwo Masamba yigeze avuga ati kwa Rujindiri barihe ngo tuvugane ku ndirimbo. Tubahaye ikaze kuri Home Sky TV, aho mudukurikira muri hatandukanye, abari hanze y'imbibi z'u Rwanda, abadukurikira muri mu Rwanda. Turi mu muryango wa Rujindiri, turi kumwe n'abo mu muryango we, hari Kayitesi umwana we ndetse n'umwuzukuru we Kalisa Aimable. Turaza kugirana ikiganiro twizera ko ari cyiza, muraza kugenda mwumva, ndetse baraza no kutunyurizaho ku ndirimbo ndangamuco zabiciye bigacika n'ubu, ndetse zigikomeza kumvwa henshi mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Wenda dutangira, mwatangira mutunageraho nk'indirimbo imwe kugira ngo n'abadukurikiye dukomeze kugendana. Impunga iduhora, impunga mama sewe, mama yavunye, mama sewe ni impuruza, imwitumire mama sewe Inyagatoma, Inyagatoma, mama sewe akagashonga mama sewe ni intwari, ni intwari, mama sewe yitaba induru, imwitumire mama sewe induga yacu, imwitumire mama sewe imumisizi, imumisizi, mama sewe iya musumba iyo ubaye, mama sewe ine intwari, ni intwari, mama sewe yitaba induru. Abasumba bamaze we inamunanira iyo bamaze we ni intwari, ni intwari we mama se we ruke masibe inkwitumire mama se we mutumwa nkoni ituriya mama se we twanyagatare iyo abaye mama se we ini ntwari, ini ntwari we mama se we ruge manduru Rwabahize biganya kurinda mwikomereka ryasenzerwe marika basigara bose ari ngiye bahanze amaso batese ati nuko barasha ubwiza muzabaza baturebaga banyweye amazi twatobye tureba mu nyirabatware iyo ni impunga. Barakoze cyane, murakoze cyane ku mpunga, ni indirimbo nziza cyane. Hari izindi zakunzwe zirimo nk'Inkotanyi cyane, Nyiramibambwe, turaza nazo kuzinyuzaho. Hanyuma mubyeyi Kayitesi, mu nda ya Rujindiri ni wowe ugihumeka, turakubona. Kuba izi ndirimbo twita ndangamuco ziririmbwa mu Rwanda ndetse no mu mahanga ya kure, ubundi mubyumva mute iryo shema ry'uko umubyeyi yasize ibihangano kugeza n'ubu bikiyoboye, navuga ko bikiyoboye, biri imbere y'ibindi byose, mubyumva mute? Ukuntu rero tubyumva, cyo kuba tubyumva ari byiza, ariko hariho abadutwara indirimbo zacu, ariko ubundi twumva ari byiza kuko afite icyo yasize, afite umuco yasize, natwe tukawugenderaho ndetse n'abandi babishaka, ariko babishaka nabo bagomba kubanza kubidusaba bakabitunyuzaho kugira ngo natwe tubahe uruhushya rw'uburenganzira bwo kugira ngo natwe mbese turashaka no kurya. Iyo dushaka kurya rero tuba tugira ngo natwe ibyacu natwe tuzabirishe nk'uko papa nawe yabirishaga. None rero ubu ngubu ntacyo tuvuga, nta n'icyo nta n'aho tuzi tubariza ibyacu, barabicuranga hose, barabisegesha, baragira bate hose, ariko rwagombaga kuba ari umuco wacu tukabigumana, ubishatse nawe akabidusaba, niko tubishaka. Yego, ni ishema ku muryango nk'uko wari ubivuze, ni nabyo biranavugwa koko nk'uko namwe mubivuga. Hari bamwe nyine bavuga ko kugeza ubu ngubu ubona bisa naho ibi bihangano nta kintu bibagejejeho, uretse kubyumva nyine tukumva ko ari ishema ry'umuryango. Ubwo inzego zibishinzwe wenda zaba iz'umuco, murazisaba iki? Turazisaba natwe ngo tugire icyo batugezaho, nicyo biratubabaza cyane kumva ngo data yasize umugani nk'aho kwa kundi bavuze ngo umwana ngo udasize umwana asiga umugani, nk'uko yasize uwo mugani rero natwe tugomba kugira icyo tuwubonaho, tukagira akamaro bitumarira. N'uciye aha ati ni mwene Rujindiri, ariko dore uko ameze, dore uko abayeho, wakwereka iwe, wakwereka uko asa, ariko atari igisebo cyo kuvuga ngo ni mwene Rujindiri gusa by'umurato gusa, ntabwo ari byiza rero. Ariko icyo tubasaba turagira ngo natwe bagire icyo batugezaho. Cyokora icyo tuvuga, umusaza yampaye inka irahari, ntirabyara ni ntoya, ariko ibyo ndabishima, ariko ibindi byose ntabyo tugira. Cyokora nashinze kariya kazu, bansaba amabati barayampa, ariko ibindi bagomba n'ibindi kubitugezaho. Ariko Yego, kugeza ubu umuntu yavuga ko uburenganzira ku bihangano by'umusaza Rujindiri Mukeneye kuba mubwihariye, hanyuma noneho mukaba ari namwe mubicunga ubwo. Kubigeraho nabo akabidusaba tukagira icyo tubivuganaho, ntibavuge ngo yeye babisegeshe, bagire bate, usanga mu kabari, usanga hehe, mu ruru hose rwose babicuranga hehe. Kugeza ubu ngubu, wenda uretse kuba muri aha ngaha twanabasanze nyine hano mutuye, cyangwa se ibihangano murabyumva nyine abandi babicuranga, mwebwe hari nk'ibitaramo bajya babatumiramo cyangwa se n'ibindi birori mukaba mwabasha gucurangamo ibi bihangano no kubiririmba? Ntaho hantu twigeze kujya, ari mu karere nabwo twagiye mu marushanwa tuba ba kabiri, ibya mukuru ibi ya mbere tuba ba kabiri. Naho ngaho duheruka umugabo Rwiriza arakiri n'aha ngaha. Hanyuma nanone umunyamakuru wari waje mu karere ka Kamonyi niwe wadufashe amajwi tuvuga dusaba n'inanga iyacu yari yarabyaye, ariko babyita ko ari ukubyara, ariko ubundi ngo ni ukumeneka, nuko yari yaramunzwe irabyara. Noneho rero iyi ngiyi nayo ni umwana wayiduhaye, avuga ati mwo kusigariraho, mwo kugumiraho, arayiduha. Iyo ngiyo twari twayihawe n'umunyamakuru Garasiyani. Iyo ngiyo iramungwa, imaze kumungwa twarabivuze no kuri radiyo ku Kamonyi, babitubwira ngo bazayiduha, n'ubu ntibarayiduha, twarategereje twarayibuze. Hari n'igihe nagiye kwibutsa ye, ariko barambwiye ngo nzagaruke. Rero amaguru yanjye nta mafaranga mfite, nabyo ni ibibazo. Wenda Kalisa nawe afite, we ni nawe ukibasha, ugereranije nawe, nta hantu ujya unyaruka nyine wenda nka mbere wenda ubukwe bugihari cyangwa se n'ibindi birori bikizihizwa, nta kuntu wajya gusimbuka ukaba wacuranga ngo zaba wenda indirimbo umusaza yasize cyangwa n'izindi nyuma mwahimbiyeho? Indirimbo zirahari. Indirimbo twebwe tugerageza gucuranga iza Rujindiri na sogokuru, ariko aho tugejeje natwe nk'abato bamukomokaho cyangwa nk'ishami yasize tukaba turikomokaho, natwe niko ntitwigeze dusubira inyuma. Indirimbo twagiye tugerageza kwandika no kuririmba, ariko kenshi bikadutera agahinda kumva umuntu afata indirimbo y'umuntu akayiririmba abe yasize bahari. Bamara kuba bahari ntavuga ati: "Se ko nshaka kugira ngo nkorane nawe, byibura nawe aba azi neza yuko wa muco utigeze uzima." Akaza akabaza abantu ati: "Se byibura mwanyemerera tukaririmba ni indirimbo?" Ariko arayifata akayita uko ashaka, yamara kwita uko ashaka ugasanga ayigize iye. Nimba ashaka kumenya amateka y'ibihangano bya kera, yakagombye kuza kutubaza, kuko umuco ni twebwe tuwufite mu ntoki. Iyo wumva mu gitaramo ukajya kumva ukumva umuntu arimo aririmba Nyiramibambwe, Nyiramibambwe ya Rujindiri, mu gitaramo ukajya ukumva ni Nyangezi, Nyangezi ni Rujindiri uyiririmba, byibura baza ahantu Rujindiri aba yarakomotse n'aho yari atuye, byibuze ngo babe bavuga ati: "Turabiririmba dukurikije n'aho tuzi," ngo baze badusure batumenye kiba tugere n'icyo gitaramo. Natwe nibajya gutarama bati: "Turi kumwe n'umwuzukuru Rujindiri." Nkanjye rero nibikora Aimable Kalisa, icyifuzo cyanjye ni uko byibuze nka Leta y'u Rwanda iduhagarariye mu bikorwa by'iterambere y'umuziki bakadufasha, ubwo indirimbo zishobora kuba zihindurwa, natwe izacu zikaba zihindurwa, ariko ziri ari twe tuzihindura, atari abandi barimo kuzihindura. Bidutera agahinda kugira ngo wumve Kanjogera, imitoma ya Rujindiri yagiye muri Kanjogera burundu burundu. Biteye agahinda. Ntabwo Masamba yigeze avuga ati: "Kwa Rujindiri bari he ngo tuvugane ku ndirimbo?" Iyo ndirimbo nari kuzamo wenda nanjye ngashyiramo imitoma nkaba ngiyivuga, kuko nyizi nayirazwe, nyumva uko nayisobanura, wenda ataba ariko yashobora no kuyisobanura. Abantu bashobora kuba hari wenda batekereza ko Rujindiri urumva yaranditse indirimbo, agira n'abantu azigisha, aranazisiga, hanyuma namwe musigarana uwo murage. Abantu ntibashobora nko gutekereza ko wenda mwaba mudashoboye nko kuzikoresha, ikaba ariyo mpamvu wenda batabatumira ngo muzisuranemo cyangwa se mubahe uko uwo murage nyine nk'uko Rujindiri yawusize. Ukoze hasi cyane uhita unyibutsa ibuye. Aho ngaho uvuze ati wese rwarataramye byibura aha n'aha n'aha, nshobora kuba narataramye kandi abantu bakabikunda. Nataramye muri Serena, ntaramana na Muyango na Masamba. Ijwi ryanjye muri icyo gitaramo ryari ririmo kandi ryarakunzwe. Narataramye kwa Mugarura Aimable, aho hantu n'ubu ngubu bafashe videwo y'ibyo bitaramo nakoraga, ni uko wenda tutabona Mugarura ngo muri aka kanya ngo atwereke, agarure inyuma gatoya agafilime ngo tukarebe gato. Ndatekereza mwanyurwa. Twari twambaye twikwije, dutarama cyane, abakobwa barimo babyina bashayaya impunga, abahungu barimo basohoka Nyangezi. Buriya Nyangezi iri mu nanga kandi igomba no kuba mwikondera. Maze rero bagasohoka abo bahungu bikwije cyane, bambaye neza nk'Abanyarwanda buzuye umuco, bikanshimisha. Icyo gitaramo naragikoze nacyo mu byanshimishije, mu bitaramo nakoze byaranshimishije nicyo cyari kirimo. Naserukiye umuco muri festival Stade Amahoro inshuro zigeze muri eshatu. Aho ngaho naho nagiye ngaragara. Kugeza ubu ngubu umuntu ushobora kuba nzi anyibuka yampamagara, aba afite telefone yanjye. Si uko rero tutashoboye, ahubwo ni uko bo bumva ko tudashoboye, ahubwo ari twe twakagombye kuba dushoboye nyirizina. Bafite akaga umunsi nzafata umwanzuro nkabijyamo neza. Inanga ndayifite, umuco ndawufite, ibitekerezo, kwandika byose, gusoma no kwandika ndabizi. Ubwo rero igisigaye ni uko nanjye ngomba kubona umwanya nkabizamo neza, ahasigaye tukumva ijwi ku ijwi n'amanota ku manota, tukaririmba, hanyuma na bagenzi banjye bandi barimo kuririmba hirya yanjye, abo ngabo turi kumwe mu gihugu, mu muco tukumvikana. Byaba na byiza tukagira na bamwe bavuga ati: "Ngwino dukorane," nanjye nkavuga ati: "Muze dukorane," bikadushimisha mu gihugu cyacu. Mwaduhaye impunga, ni mutwongere nk'imitoma cyangwa Inkotanyi cyane. Urakaba mu gihugu. Ubundi urukundo ni rwiza mu Rwanda, byaba byiza rwaba no mu rugo rw'umuntu wubatse bikaba amahire. Niyo mpamvu rero tugiye kubaragiza urukundo nk'umuco w'iwacu, turangwa n'urukundo. Imitoma. Itwara imitumba nyongawe, itukiri imitoma nyongawe, itwo tubanye utwondo nyongawe, tukiragira inyana nyongawe, ariko n'ibyawe nanjye ndagukundaga nyonga mama we, urukundo nkukunda nyonga we si urw'ejo n'ejo bundi nyonga we, narurengeje abandi nyonga we, ndarwukundaga nyonga mama we, ariko n'urwawe nanjye warahaye, nagukunze rwinshi nyongawe, ng'urukundo nkukunda nyongawe, warukuye iwanyu nyongawe, warusanze iwacu nyongawe, hose nahawe nanjye warahaye, ndagukundaga nyonga mama we, nagukunze rwinshi nyongawe, nagukuye ibwega nyongawe. Nagushyize ibunkigi Nyanyonga we, uriko ndibyawe. Ndagukundaga Nyonga mama we, nagukunze rwinshi Nyonga we, naguhaye utunyana Nyonga we, kandi dusaza urwenda Nyonga we, naturengeje abandi Nyonga we, ndatugutoraga Nyonga mama we, ariko nuhutwawe nanjye. Naguhaye ikinyaga Nyonga we, ngo ujye uturwudutsa amanyonga we, ngo ujye uturwutubavu Nyonga we, ngo ujye uturwuturago Nyonga we, ariko nuhutwawe nanjye. Nakumurikiye inyambo Nyonga we, kandi utari umutware Nyonga we, nazirengeje abandi Nyonga we, ndaziguturaga Nyonga mama we, ariko nibyawe nanjye. Ndagukundaga Nyonga mama we, nagukubitiye umugaragu Nyonga we, namurengeje abandi Nyonga we, ndamuguturaga Nyonga mama we, nzamukubitaga inkindi Nyonga we, uzamutumye inshongi mawe, ngo uzamukubitaga inkindi Nyonga we, zinkike Nyonga we, ariko nibyawe nanjye. Nagucyabawe ngoho Nyonga we, nakumereye imvugo y'Unyonga we, kandi uzikorakore mu guzumbe Nyonga we, ariko nizawe nanjye. Nawukwange inyamibwa we, uko tugukunda mwiza we, umeze himbya amatako mama we, umeze kebwa inkondo mama we, umeze yashoye amababaza mama we, ariko nibyawe nanjye. Urukundo rw'umukobwa Nyonga we, igitega cy'umukondo Nyonga we, ruba munsi y'umudende Nyonga we, munsi y'umukondo Nyonga we, ariko nibyawe nanjye. Iwacu ni ku ijuru rya Kamonyi, iwanyu bahorana inka n'ingoma, ihorere mwana w'ibuwo, ihorere nzagushyira uwitwa Nyirabyano, kandi Nyirabyano binibirezi, ihore mwana w'ibuworo, ihorere nza kujyana ku ijuru rya Kamonyi, iwanyu bahorana inka n'ingoma, ihore mwana w'ibuworo. Nza kujyana ku ijuru rya Kamonyi, mu batangana barujugiro, ihorere mwana w'ibuworo, ihorere. Ariko se tubigarutseho neza, ubundi uwo mwana w'ibuhoro mwamuvugaga ahari koko? Rero bari abageni bagiye gushyingirwa, si byo se? Ariko noneho nk'uko bajya gushyingira kuri ubu ngubu bakaririmba indirimbo izi zaje, ubundi rero twari cyari igihozo cy'abageni, tukamuhoza umwana nyine agahora agaceceka. Kera barariraga. Yagira ati ndagushyira uwitwa Nyirabyano, wihorere ubundi wicecekere nyirasenge. Ubu ni ubuhanga buri rero busobetse, urumva ntabwo wapfa kubimenya utaracengeye mu muco ngo usigasire ubundi bumenyi. Nyirabyano biniho ibirezi, ihorere mwana w'ibuhoro, tuzakujyana ku ijuru rya Kamonyi. Ariko ubu tuzi maze uceceke, urumva nye tuza ni ukumwihanganisha nubwo ugiye, ariko tutagushyiriye abantu, tuzagushyira kandi tuzanagusura, kandi bane gusenge bazaguhoza. Mubyumva mute kuba nk'ubu ngubu wenda uretse mwino minsi ibirori bitagitaha nyine mu buryo bweruye nka mbere bigitaha, mubyumva mute kuba abantu bakoresha indirimbo nyine navuga z'ubu ngubu kandi nk'izo ngizo zihari na nziza? Ubwo rero none se ko ari wo muco ugezweho twabigira dute? None wajya kuvuga uti ngewe ngiye kuzana ibyanjye bya kera batakibishaka? Ntabwo babishaka, bazana iby'ubu ngubu mugaceza mukaririmba. Rero twebwe twari umwana w'ibuhoro akabarira, cyangwa se mu gihe baraye umuhuro nka kumwe barara mu gitaramo, barara umuhuro bakabamuhoza, ba nyirasenge bazamuhoza, ba nyoko wanyu bazaguhoza, tuzakujyana ku ijuru rya Kamonyi, mu batangana ba Rujugiro bazaguhoza, urukundo rurambye. Urumva nuko biba bimeze. Nka Kalisa ukiri muto, ariko ndavuga muto kuri wowe, wumva hakorwa iki kuba ntibabyumva cyangwa ntibabishaka? Twe ndimo turabishaka, ariko hari n'abandi bashaka viziyo, icyerekezo, guceza. Ni ukuvuga ngo iyo urebye ubundi umuco, burya igihugu n'umuco, agahugu n'umuco wako. Iyo bavuze u Rwanda mpita numva inanga, nkumva ingoma, nkumva ikembe, nkumva umuduri, maze rero byahura wareba intore zirimo zibunasa ngo mpaye, ukavuga uti u Rwanda ruragahorana ingoma n'abakaraza bo kuzivuza. Ubundi twebwe ubwacu umuco, erega wari wumva Minani Rwema agira ati araje araje Masamba araje araberewe, irya biti ye ni nyarwanda rwose, aho ngaho araje araberewe, ni umugeni nyine naze turamusanganira. Ariko se wowe uraje ndi uw'i Kigali, ndi uwa hehe? Ntabwo ari komenti kubona, ariko urumva byabaye indi sura, barabumbuza bya bigoma bikajya bivuga. Ariko twebwe natwe bafashe Ruharage na Ruganira n'ishakwe zakomye mamasha, umuco wacu niwo akawukinisha. None dukora iki se? Ikintu twakora cyangwa n'ubu dusaba minisiteri y'umuco badufashe dusigasire gakondo yacu. Kuko niturangara gato barayidutwara. Reka, nta nubwo si uko twebwe ari mbi, ahubwo hari abandi bayishaka batari twebwe. Abacu bararushaho kuyivamo, abandi bayishaka bagira ngo bayijyanire. Ni kumwe abakuru bavuga bati: "Uwambaye ikezi ntamenya ko kera." Ntabwo ajya amenya ko kera. Reka, reka, reka. Ubundi umuco wacu uraryoshye. Uzi ngo wambutse ugeze imahanga, ibwotamasimbi, urasanga barifuza kumenya bya birenge by'intore cyane. Bagashaka kumenya guhamiriza, bagashaka kumenya gushayaya. Uzi ubabonye babera batujemo, barimo bashaka kubyina, bashaka guhamiriza, bashaka kuvuna sambwa mpaye, eh? Abatavuna imitozo biga no bashaka no kwiga gucunda. Nibabigeraho nabwo ubwo tuzaba tuzimye da. N'aya mata twanywaga bacishije mu mashini bazayanywa ari ikivuguto cyiza. N'ay'inka ntituzongera n'amavuta y'inka twashakaga ntituzongera kuyabona. Bazabitunganya bishyiremo uruzungu rwabo, usange n'ubundi uruzungu ruradutwaye, umuco wacu uzimye. Iyo mu Rwanda umuntu yumvise Rujindiri yumva inanga. Akumva n'umuco rega. N'umuco bigomba kugendana. Twavuga inanga n'ubundi tukumva Rujindiri. Uretse kuba mufite inanga, mufite n'itorero, mufite intore zihamiriza. Zirahari. Intore, abana barahari. Igihe wakenerera itorero, warishaka yaribona. Warishaka yaribona. Igitaramo cyaba Utsinze korona. Urabona korona yaraje, umuntu amera nk'atinze umugongo agira ngo inzovu itava imuca igikanu. Ariko burya ni ibintu bikomeye cyane. Korona yazanye ibintu bikomeye, nta nubwo wamenya ukuntu wabibara. Irimo iradukura ahantu ibyishimo bitangiye kugenda bimera biyoyoka cyane. Ariko ubundi twataramye se, Ruharage yavuze, ibihumurizo birimo bivuga, ugira ngo hari icyo amakondera atsikimba, nta kintu byaba bitwaye rwose mu gihugu. Korona igiye n'umuco wacu tugakomeza tukawusiga. Gusa nta n'aho byagiye, turimo turishaka. Umuntu afite ingoma aba yinginga gakeya, yarangiza waba ufite inanga ukayinginga, ariko ntabwo wacika ku muco, kuko hari abazagenda, hari n'abazasigara. Gusa abazagenda ntabwo ari uko tubishaka, ni ko icyorezo kije, nta kundi. Ariko umuco wo ntitwabura nabo tuwusigira. Intwaye uwanjye ntiyabura kuba yasigarana inanga, agasigara ayicuranga. Ubwo n'ibindi rero niko. Kandi tunashima na Rujindiri kuba yaradusigiye impano, abantu bakaba bakimwibuka. Tumwibuka ukwacu, ariko n'u Rwanda rukamwibuka nk'Umunyarwanda. Wenda reka mbaze uyu mubyeyi gato ku ntore. Ahantu henshi ubona intore ziri mu ngamba, kuki wundi nta mukobwa wigeze uhamiriza nka mbere? Abakobwa bacu rero bari babuyizi pe, barahamirijwe, birazwi. Hari umwana bucya yigura, hari umwana bitwa Abizeye na Mukamana, barahamirizaga rwose abantu bakabikunda, bavuga ngo nta mukobwa uhamiriza, nta mugore uhamiriza, ariko byararyohaga pe. Bagwa mu nka, abagabo bagwa mu nka n'abakobwa bakagwamo, ugasanga ni byiza. Urumva bambaye n'imigara. Ubundi nta kizira guhamiriza, ntabwo nta ntore, kereka wenda umugore, nicyo ntavuga. Ariko n'umugore abishoboye gusa, ntabwo batera umupira, yabikora, yanahamiriza, yabishobora, yiyumva, kuko wenda avuga ati wenda ndi umubyeyi se, cyangwa afite impungenge z'ububyeyi, ariko yumva akomeye yabikora. Ntawuhejwe guhamiriza. Uwo ari we wese arahamiriza, n'umwana muto arahamiriza, n'abakuru barahamiriza, kereka nkanjye ushaje n'igito abishobora, ariko abandi babishobora. Warahamirije kare? Cyane. Uzi ikotaniro? Uzi ruhamwe? Umutahano cyane. Ko ntazo hagiye nabo yarazi guhamiriza. Itorero ryararyohaga. Cyane. Umuntu agiye akikorakora, ufite icumu n'ingabo cyane, wibwira ukoramo cyane, ukubita imigara bivamo cyane, wikwije. Byabaye ntukanye none ubu wese nkumbuza. Ntibigikunze rero, korona yabizanye mu gihugu. Ariko bizahizukira. Oh, cyane cyane kugwa mu nka n'imbere. Uretse kuba yarakundaga itorero, akakunda intore, ndetse akanacuranga cyane, ubuzima bwo hanze y'itorero n'inanga bwe bwari bumeze bute? Hanze y'itorero yagishoboye guhinga, yarahingaga, sibyo? No kubumba yarabumbye, hakaba bazi ko atanabumbye, ariko yarabumbaga pe, zikagurwa, kandi yarabumbye, yarahinze agifite imbaraga. Ahananiriwe rero yakoresheje umuryo, akaba ari umutunga w'inanga, akaba ari umutunga. Amaze gucikira intege zo guhinga, atagishoboye kujya mu ibumba, inanga akaba ari imutunga. Abantu bari bamuzi, ukabona imodoka iraje, agacuranga, bakamusigira amafaranga, akashaka icyo arya, akarya, akanywa. Urumva none rero nuko Rujindiri yabayeho, yakundaga abantu, nabo bamukunda, kandi nanjye nuko. Yego, turabashimira ko mwemeye kuduha umwanya tukaganira, mukanadutaramira. Ubwo dusoje gitore. Naje iwanyu kukureba.